nubwo utagisambana ni byiza nubwo utakica ni byiza nubwo waretse inzoga ni byiza nubwo utakigambana ni byiza ariko imana yo yireba izi ko muri wowe icyaha kimwe gusa mu mategeko niko bivuga Yakobo kabiri icumi Yakobo ibice bibiri umurongo w'icumi haravuga ngo kuko umuntu wese witondeye amategeko ariko agasitara kuri rimwe yose aba yishe imbere y'iki kari umibere ryanyina ntibihanga ngarere umuntu yangiritse uwereye ku kuvuka kwe ku buryo adatinya no kuri umibere rya nyina wamubyaye kuba ngerageza kwikiza ariko bikanga icyo umuntu yagerageje kwikiza bikamunanira n'icyaha kwikiza gukizwa ni iki twagombaga gukizwa tutashoboye kwikiza iri ni itorero jovanisi riri hano mu mujyi wa kigali kimironko aho bita mu izindiro ugakomeza hepfo gatoya munsi y'urusengero rwa deperi aho niho turi uyu munsi turi mu gihe cyiza cyo gusenga turi mu itara ryo kubana n'imana dusabye umwuka wera w'umuriri dusabye umwuka wera w'umuyobozi dusabye umwuka wera w'ishambo kugira ngo urukira muri iri teraniro amazina yanjye nitwa Musabye imana yosefu mugisha ndubatse mfite umudamu n'abana batatu naturutse mu nkoto ni mu murenge wa rugarika aho mu nkoto kandi ni naho nteranira tutagira ngo kuri uyu munsi tubumbure bibiliya zacu ku bazifite n'abazifite muri telefone nabo nta kibazo dusome amagambo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na ruka dusome igice cyaho cya mbere turasoma umurongo waho umwe gusa uwa mirongo irindwi na karindwi ruka igice cyaho ni icya mbere ku murongo waho umwe gusa uwa mirongo irindwi na karindwi niba twahageze noneho twasoma ku batarahagera ni paje ya mirongo itanu n'icyenda muzi inyuma mu isezerano rishyashya ni umurongo uvuga ngo no kumenyesha abantu be iby'agakiza ko ari ukubabarirwa ibyaha byabo namwe niko handitse reka dusubiremo aravuga ngo no kumenyesha abantu be ibyagakiza ko ari ukubabarirwa ibyaha byawe reka dusubire inyuma gato dusome muri matayo naho turasoma ibice byaho mirongo makumyabiri na bitandatu hanyuma dusome n'umurongo waho wa makumyabiri n'umunani wonyine ni inyuma gatoya tugahita tuhagera haravuga ngo kuko aya ari amaraso yanjye rishya ava ku bwa benshi ngo bababarirwe ibyaha ntadusubiremo aravuga ngo kuko aya ari amaraso yanjye yisezerano rishya ava ku bwa benshi ngo bababarirwe ibyaha kubera ko aba atari ibintu birebire dusomye no kuba wasubiramo iryo jambo nabyo ni byiza aravuze ngo umurongo wa mbere twasomye muri ruka wavuze ngo no kumenyesha abantu be iby'agakiza ko ari ukubabarirwa ibyaha no kumenyesha abantu be iby'agakiza ko ari ukubabarirwa ibyaha amagambo Yesu nawe yivugiye yivugiye dusomye hano muri matayo aravuze ngo kuko yari amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo bababarirwe ibyaha imana ishimwe ndagira ngo tuganire ku ijambo rimwe gusa rivuga agakiza icyo ari cyo ijambo rito cyane ku buryo ushobora no kuribaza umwana akakubwira ati ni ukuri uyu munsi ikintu imana yatuganirije yadusobanuriye itubwira ku byo agakiza areruruya dusomye amagambo magufi cyane ariko tugerageza kuyavugaho dukoresheje nanone ijambo ry'imana kubera ko ijambo ry'imana ni ryo nta kintu na kimwe cyo mu byanditswe byera ni n'iki na kimwe kitahumetswe n'imana ndetse ijambo ry'imana ryo rivuga ko imana yahumekeye cyangwa abantu bayo mo umwuka wera kugira ngo bavuge ibyanditswe ntabwo ari uko byari biturutse ku muntu ahubwo byari biturutse ku mwana kuri uyu munsi ijambo numvishije imana yashyize ku mutima ni uko twaganira iby’agakiza uriya muntu usinzira yihangane wihangane rwose ntusinzire nanjye si ninda ndabangutsa ndabangutsa ntusinzire buriya ntabwo bishoboka ko umuntu udakijijwe azajya mu ijoro ntabwo mubizi kugira ngo umuntu azajya mu ijoro ni uko akwiye kuba ki mbeze kugira ngo umuntu azajye mu bwami bw'imana kugira ngo umuntu azabane n'imana kugira ngo umuntu azabe mu ijoro ni uko akwiriye kuba kiji mbeze ni ukuba nyine azi neza kwakijijwe ku buryo bitari ibintu ibyo mu mashara ku buryo bitari ibintu byari ku buryo umuntu petero yaravuze ngo mukwiye guhora mwiteguye gusubiza umuntu wese ubabajije impamvu z'ibyiringiro byanze itabobukeyo bavuze ngo gusubiza impamvu z'ibyiringiro ni impamvu z'ibigendanye n'uko wakiriye agakiza ako gakiza kakaba kaguhesheje ibyiringiro ariko ibyiringiro bifite ubugingo ni ukubane kasubiremo ni ugora witeguye gusubiza mwaba muhuriye n'umuntu muri kimironko mu isoko mwaba muhuriye muri tagisi mwaba muhuye agutwaye kuri moto akakubwira ati ariko nonaha aho upfuye wajya mu ijuru mbese ubu bakubajije ibyiringiro ubundi by'agakiza ku buryo utajya ujhinganya ngo urebye ngo ukurikirire ngo ntabwo ntaramutse nk'uku musubiza ibyiringiro bihura n'uko imana yavuze agakiza sinzi niba turi kugendana kubera ko ngira nijwi rirerire hari igihe mpagira ngo mikoro iri gusakuza cyane ariko ndatekereza ko turi kumvikana ni ukuvuga ngo abantu benshi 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 ibihumbi n'amagana burya bazi ko bakijijwe abantu be ucyakirana n'umuntu agakubwira ati nanjye ndakijijwe ati wumve ukuntu nkijijwe mbere navutse nsanga papa wanjye ari umupasitoro ngombwa uke ntangire kuba umwana banjyana muri corral ya col de demange na codime iriya corral y'abana bati ntangiye kuzamuka gato gato njya muri corral y'urubyiruko ntabwo byaracyeye aho ngaho ndakomeza ndajya nyine nkwegera ndeba no muri no muri kamera nta kibazo imyenda negera n'abantu b'imana bati nangiye kwegera hejuru gatoya mbaye umusore cyangwa umukobwa njya muri corali y'urubyiruko nageye imbere gatoya njya muri corali y'abakuru ntabwo ari ibyo gusa baza no kumuhereza imirimo y'imana mu itorero ko ntari ihubajije agakiza ibyo bintu byose utangiye usobanurira ko wavutse usanga papa wawe ari pasitora mwakura ntabwo ari byo nkubajire nari nkubajire niba ukiririjwe gukizwa ubundi ntabwo ari ukwikiza iyo bavuze ngo gukizwa baba bakubajije ibigendanye n'ukuntu umutima wawe ufite ibyiringiro byuzuye bifite ubugingo buhoraho ari ibyo nkange mvuka mvukamvuka iburengerazuba bati ngiye nakuzi nsanga iwacu basenga hurira muri radeperi sitabwa radeperi gusa ndakomeza twe niyo twagiye natwe tuvukire ariko ntabwo ibyo bintu bivuza agakiza tugendane tuganire turi kuganira tuganira nk'uko imana yaduhaye kuga vuga agakiza ntabwo baba bavuze agakiza bakubajije ngo ngo ngongo ngutere gusengera mu gaturika ntabwo ari byo bakubajije iyo bavuze agakiza ntabwo baba bavuze ngo ngo ndumudivanisite ngo ngende ndi umujehova nisi oya bavuze agakiza ku buryo usubiza agakiza gahura n'uko imana yakavuze gahura n'uko imana yakavuze ku buryo ugafiringa ukajya ugenda kuri moto uvuga ati ngendo umukiri sito nzahora niwe waba uri muri tagisi ukaba wumvura akijijwe ariko ukaba ukijijwe ibidahura n'imyumvire yawe ukijijwe ibihura nuko imana yavuze ibintu iyo bavuze rero ngo agakiza ntabwo baba bavuze kwikiza ahubwo gukizwa ni ugukizwa icyo utari ushoboye kwikiza ariko hakaboneka umuntu gukiza reka si ubiremwaka kanda iyo bavuze ngo arakijijwe mwarimudodosi mwarimudodosi yarakije ntabwo baba bavuze ko yikijije bavuze ko yakijijwe ariko nundi ubwo turi kugendana na rssb niba turi kugenda iyo bavuze ngo uyu mugabo aracishijwe mbese urundi rugero ni nko kuba wagendaga mu muhanda imodoka igashaka kukugonga wowe utari ubizi ugatambira aha bikanga ukagaruka gutya bikanga hakaboneka undi muntu utazi iyo aturutse utari wabonye utari witeguye wari uvuze ati ndapfuye birarangiye basi birarangiye ukabona aragusunitse uguye hakurya ibyo baba babyise gukizwa ariko ugakizwa ibyakunaniye kw'iki iki ngaruka nta ku buryo gukizwa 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 kubera ko umuntu udakijijwe ntabwo azabona nka mimana ugomba kubaho uririmba muri corali ukaburiyo uri muri novaniisi ariko ukaba ibihura ni uko ijambo ry'imana ryavuze none ni iki umuntu atari ashoboye kwikiza wereye mu bwana akazamuka akaba umusore kwikiza bikamunanira akazamuka akaba umudamu kwikiza bikamunanira akazamuka kaba umusaza kwikiza bikamunani kandi iyo bavuze ngo kwikiza urya unanirwa nuba yagerage dogodoka no kugerageza aho bakubwiye imana wazo ukajyayo natwe ubwo turi kugendanara niba turi kumwereka tubigaragarishe ibiganza mbese ni uko wagerageza bakubwira tiri muri kanyayari ukajyayo bakubwira ati wayisanga kizabonwa ukajyayo bakubwira ati urayisanga muri muryo ukajyayo bakubwira ati ni mu rubavu rw'umukizo ukajyayo mbese ni uburyo bwo kugerageza kwikiza ariko ku mpamvu z'uko umuntu ari kwikiza icyo adashoboye kwikiza niyo mpamvu hakwiye kuboneka umukizo reka mvuge iki kintu kwikiza gukizwa ni iki twagombaga gukizwa tutashoboye kwikiza ntabwo ahantu ahura n'umuntu nkunda kubaza cyane nkubu nk'uyu mubyeyi makurusitiri meza urakijijwe ndakijijwe urakijijwe ndakijijwe urakijijwe ngasubiramo kuko mba ngira ngo numve neza niba ibyo mpaye mubaza yabikurikiranye turakijijwe ndakijijwe turakijijwe ndakijijwe wakijijwe ute reka ibintu tubamo tugomba kuba twiteguye gusubiza ntabwo ari ukuba ari ibintu byo mu mvuvu kuko tuba dufite n'abashaka kubitubaza bati aho mbwira uko wakijijwe rero bakibakijijwe ute bakaba arambwiye batega iyo wakijijwe ute ntabwo ari ndabireka uretse kuvuga ngo yego uretse kuvuga ngo nyuma ati ngenda akirirwe na inzoga ndazireka ndindaya ndabyihorera nkora ibyaha ndabyihore nkamubaza none se ukora ibyaha cyangwa nta byawo ukora ahita yihuta kunsubiza ngo ndabiko ndabikora kubera ko aramutse avuze ko atabikora yaba ariko ibyo ajya yibonaho ni ibitandukanye nibyo we yaretse ariko ibyo nabyo bikaba byitwa ibyaha imbere ye Sinzi niba turi kugendana mw'ababyeyi mwumva aka kantu nongere ngo asubiremo ahita asubiza ngo yeee ndabikora wari umaze kumbwira ko ukijijwe kubaretsa ibyaha mwumva akantu k'ubwenge karimo ubwo agakiza twaye afite agakiza kitwa kureka kibya ako rero uretse wumva ako tugasangiye na sosiyete nyarwanda ako ni ako dusangira burya n'abantu bose hari ibangeso nziza hari abantu bifura wamuguriza akakwishyura wamutumira akaza mu kirori wamubwira ati rwose ni agakiza k'abantu bose basangira kuba waguriza umuntu akakwishyurira igihe kuba wamutabaza akagutabara kuba hari umuntu muri karitsiye wavuze ngo sinzasambana ntabwo nziba ntabwo nzaroga sinzatukana nzajya ngenda nitwararika meze neza muri karitsiye ntabu uzi muri karitsiye ntabantu uzi utabaza umuryango w'urusengero wamubaze ati wigeze mu rusengero atereka ntarwo nzi wareba imico yiwe n'imyifatire ukavuga ati kugira ngo mere nkarunaka ujya mu rusengero nta nka nkarunaka utajya urujyamo ntabwo abahari turi ku ijambo rivuga ngo gakiza abo barahari rwose nanjye ndabazi benshi cyane benshi cyane agaciza kitwa kugira ibyo naretse ariko ntabwo biba byose kubera ko umuntu afite ibyo areka ariko akagira n'ibindi atareka ibyo atareka akaba atari uko ashaka kubikora ahubwo ajya kubona akabona yabyisanze sinzi niba turi kugendana tugendane gahoro tujye afitemo n'iminota ahari yanjye kuyibona ntaretse inzoga nararetse gusambana nararetse biba ariko njya tugira gutya nkabona ntutse umwana ngira gutya nkabona ndararakaye ngira gutya nkabona nguze nabi kandi ibyo bintu byose akaba ari cyaha kiruta ikindi yaba uwatukanye yaba uwasambanye yaba wifuje umugore wa mugenzi we yaba uwabwiye umwana nguri igicucu bose ijambo rikaba ryaravuze ngo nta handi bakwiriye kujya usibye mu muriro utazima mu nyanja yaka umuriro n'ama icyo gihe rero umuntu ahita akorwa n'isoni kubera ko wari ubajije ibintu bari bakubajije ibintu kubisubiza byakunaniye twajya no mu ijambo ry'imana tugasanga nabi nabi irimo icyo akora nawe banabikubaza batiriwe bajya mu by'ijambo ry'imana nawe ukumva birakunaniye icyo gihe agakiza umuntu aba atwaye aba atwaye agakiza kitwa kureka ibyaha mpfunyu neza ntabwo ndi kuvuga ko kureka ibyaha atari byiza ahubwo ni agakiza abantu bose bashobora kuba bafite twese ubwo muri yo muranyu mvara nakanda abantu bose baba basangiye n'abandi bantu bafite ibyo baretse ariko akagira n'ibindi utaretse nabo wisangamo uko ni ko umuntu wese wisanze kuri iyi si ameze yaba umupapa yaba umugabo yaba umwana yaba iki n'iki umuntu ahubaho ubuzima bwo kugira ibyo yaretse ariko akagira n'ibindi yisangamo atari uko ashaka kubikora ahubwo ajya kure bagasanga byabaye hareru ya hareru uko kuntu kose guturuka he uko kuntu kose guturuka he uko kuntu kumeze gutyo kuva he ko ngerageza kwikiza ariko bikanga icyo umuntu yagerageje kwikiza bikamunanira n'icyaha tugenda nk'icyo umuntu yagerageje kwikiza bikanga bikananirana n'ikamere y'icya n'uko umuntu wese aho ava akagera akomoka kuri adamu na tugenda nk'umuntu wese aho akagera akomoka kuri adamu adamu na nari mvuze ngo icyo umuntu yagerageje kwikiza kikamunanira akacyisangamo nka kwa kuntu umunyarwanda yavuze ngo umuntu asiga ikimwirukaho ariko ntabwo asiga ikimwirukanka niyo mpamvu ugira ngo urye ukabona ubyisanzemo ariko ukagira n'ibindi rwose batakubonaho ariko ibyo byose bikaba bifite aho bishingira nyirizina ku isoko yabyo aho ikibazo cyabereye aho nyirizina ikibazo cyabereye nari mvuze ngo abantu bose aho bava bakagera baba abazungu baba abirabura baba abanyarwanda baba abagande baba abanyamerika baba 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 bose baturuka ku mugabo umwe witwa damu no ku mugore umwe witwa nde iyo icyo bigatandukanira ku ruhu gusa kuba umuntu ari umuzungu undi ari umunyarwanda ariko imana yitegereza ikabona gakondo kavukire y'abantu yitegereza uyu mumama amarineti ikitegereza uyu mubyeyi ikitegereza uyu w'igikara yareba uriya w'inzobe ikavuga ngo inkomoko yanyuyo aho iva imwe ni imwe wavuga icyongereza wavuga ikinyarwanda mukomoka ku muntu umwe witwa adamuna mu yandi magambo ubwo adamuna yeva ni nk'iforomo uretse tugendane wirangara gatoya mbabarira ukabyara ubwo adamuna yeva ihangane nitize ho gatoya adamuna yeva adamu ni iforomo urebe nk'abantu bubaka babumba amatafari uramutse ukoze iforomo iyo foromo ikaba ari imwe ariko ushobora kubumbamo amatafari igihumbi wajya uyareba yose ukabona yose aranga ariko atoruka mu iforomo nawe mu iforomo hagati haba harimo akantu gasharutse itafari riba risharutse na ririya rikaba risharutse ku mpamvu z'uko amatafari aho yakorewe hose ni hamwe ni mu iforomo iforomo imwe abantu twese dukomokamo ni adamu adamu na nande adamuna adamunande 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 aha adamuna ni niwute cyane adamuna yeva imana yaremye ariko mbere y'uko ibarema ikarema ingobyi ya ye ya ariko mu ngo bya yedeni imana iremamo ibiti by'imbuto z'ubwoko bwose ayo ni amagambo ari mu itangiriro ariko hagati muri iyi ngo bya yedeni ngo hakaba hari harimo n'ikindi giti ni mpamvu iki giti niho ruzingiye ngo cy'ubwenge bumenyekanisha ikiza muri hagati mu ngobyi ya edeni hakaba hari harimo igiti harimo izindi mbuto z'ubwoko bwose ibiti byose umuntu yemerewe kuryaho ariko ngo hagati mu ngobyi ya edeni hari harimo igiti ngo cy'ubwenge bumenyekanisha ikiza icyo giti imana ikaba yari yemereye adamu kurya ku zindi mbuto z'ibindi biti ariko ngo icyo giti cyo iramubwira ngo wemerewe kurya ku bindi ariko icyo giti cy'ubwenge bumenyesha umuntu ikiza ntuzakirye kubera ko umunsi wakiriye no gupfa uzagira gute uretse wumva akantu gakomeye ubwo bivuze ngo Imana imanire madamu na eva ntabwo bari bafite ubwenge bwo kumenya icyiza ikiza si ubwo turi kugendana ubwo adama imana imurema ari kugenda mu ngobyi ya yedeni ntabwo yari azi gukora neza ariko nta nubwo yari azi gukora mbese yari umuntu wibereye aho ngaho wibesherejweho n'imana uri mu bumana ugengwa n'imana imana izakayumva ibyo byo kumenya ikiza no kumenya ikibi ntubibaze adamu ntubibaze eva ntabyo bari bazi ishyiraho kondisiyo iramubwira ngo icyo giti wumva ukuntu giteye umunsi wakiriyeho ukarambura amaboko ugasoroma ku mbuto wahoze uririmba nk'ureba ihangane nanjye umu akanya nkubwire icyo imana yakumvaniyeho ngo nkuzanire ihangane rwose nanjye narindi kugufasha uri kuvuga ngo yabambwe kumugaragara izuba ihangane gatoya rwose ufashe kondisiyo y'icyo giti imana yari yavuze ngo umunsi wakiriyeho ukarya gusa gusa ukarya igihano cyacyo kingana n'urupfu igihano cyo ubwo wibuke imana ibibwira adamu wibuke imana ibibwira yeva mu kumurema yaravuze ngo mubyare mwororoke mwuzure ubwo imana ibujije adamu na yeva kurya ku mbuto z'icyo giti yari ibujije na mwarimu dodosi wihangane urabizi buri shusho ushyirange kuva kera turaziranye ni umupapa mwiza ndamukunda cyane mba ndi kumutangaho urugero gatoya hareruya kameramani biramugora mba ngendagenda nta kibazo ntiyanganye rwose ubwo imana Adamu ivunjisha ngo ntuzajye kuri icyo giti kimenyekanisha ikiza ni kibi yarivujije n'uyu mubyeyi munini ndeba hano yarivuze ngo nawe ntabwo wemerewe kurya ku giti cy'ubwenge bumenyekanisha ikiza umunsi wakiriyeho no gupfu zagira gute mpunyu mve neza kubera ikivuga ko twese twari duhari nk'uko twese n'ubwo icyo gihe imana hari harimo adamu na eva muri adamu na eva ni mw'imana yari iremeye abantu bose bo mwishyu yari iremye bose yaremye umwe ibiremeyemo abantu yari irembye umwe ibiremeyemo abantu ibujije umwe ibibujije abantu reka dusubire mwaka kantu ibujije adamu na yeva gukora kuri icyo giti no kurya ku mbuto zacyo yaribujije abantu gira umuntu mwicaranye ngo nawe yari kubujije tagira ngo yaribujije adamu wenyine yari imvujije nanjye ubwo imvuze ngo mbujije adamu yari ibujije na yosefu nitwa yosefu yati nk'ubujije kumenya icyiza ni kibe umunsi wakiriye no gute uza ntabwo ari uko byagenze rero gutyo gusa byaje gusoza cya cyangwa igitada akiriye ariko ngo akirishijwe nande na satani uretse gato kubera ko satani ndajya asimbuka cyane nirukanka niwe waje yinjira mu kanyamaswa kitwa inzoka agenderera eva aramubwira ngo harya imana yababujije kurya ku mbuto z'ibiti byose byo muri iyi ngo bya edeni ko satani ni umuhanga cyane harya imana yababujije kurya ku mbuto z'ibiti byose byo muri iyi ngo bya edeni eva toya imana yatwemereye kurya ku mbuto z'ibiti byose ariko muri iyi ngobyi harimo igiti imana yatubujije yatubujije gukora ku giti cy'ubwenge bumenyekanisha ikiza n'ikibi imana yaravuze ngo umunsi twariyeho no gupfa tuzagira gute tuza. ni mwumvura uko imana yavugaga ntabwo yavugaga urupfu rw'iyi mibiri kuko mu bigendanye no gupfa ko abantu bose n'ubwo gukora icyaha byari byokoje abantu gupfa urupfu rw'iyi mibiri kuri ururwiyi mibiri rwo ntabwo ruteye ubwoba ahubwo wumva uruteye ubwoba hateye rwa rundi rwo kuzajya mu muri ruta <tusurra> mu muri gira gute hari tuvuga umuriro utazima abantu umuriro utazima ngo aho bazaba bakahaye amenyo wo mu nyanja yaka umuriro n'amazuku urwo ni rwo rupfu ruteye ubwoba naho urw'iyi mibiri rwo bose bazarupfa yaba ukomeye mu by'ubu buzima yaba udakomeye mu by'ubu buzima abantu bose bagomba gupfa eva yeyi arambura kabo kararya ngo ashyira n'umugabo wagira gute uwo mwanya muri adamu na eva habahiye mu icyaha nihuse cyane ubwo uwo mwanya muri adamu na eva hahita hinjiramo kamere y'ubunya kamere y'ubunyabyaha ubwo adamu ababaye umunyabyaha abamukomoka wo bose baba babaye abanyabya ubwo kuri adamu niwo dawidi yavuze za buriya mirongo itanu n'imwe umurongo wa karindwi yaravuze ngo dore ntarengwa ntwe gukira gukiranirwa kandi mu byaha nimo mama yagize gute ubwo ibyo bivuze ko umuntu wese ukomoka muri adamu akomoka muri adamu ari umunyabyaha batandukanywa n'imana uhereye ku kuvuka kwabo. ngo bavutse uwo mwanya barabeshya umve urugero rumwe kuvuka umuntu akabeshya buriya ubajije uriya mwana uri ko ukamubaza ngo wa mwana we uri umunyabyaha nanjye mvite utwana dutoya mu rugo mvite agahinja gashobora kukubwira ati oya kubera ko katazi wenda kuba gasubiza umuntu nawe ariko yo nitegereje nk'agahungu kange gafite imyaka ibiri we njya nitegereza burya umuntu ko kavuka ari umunyabyaha hari igihe ukabwira wakabuza kagahita gapfata nk'ikijerekani kuko bita nyina gusa aka kantu kabikuye hehe kakanzu ko bari bari kukonsa uyu mushinya wo ku kakaruma ibere ryanyina n'ibihangahanga umuntu yangiritse uhereye ku kuvuka kwe ku buryo adatinya no kuri rya nyina wamubyaye ariko si ubwo turi kugendana umujinya kagafite kaba kavuga ati yongere imbaraga nka kwereka imbaraga zanjye ni ukukuruma kakaruma ibere katanatekereza ak'ejo kazongera kakaryonga ibyo biragaragaza neza byuzuye ko umuntu yavutse ari umunya icyakora iyo gatangiye kugenda gakura gatangira kugenda gashyira mu bikorwa uko kavutse kameze turi kugendana ubwo turi kugendana imana yo yitegereza aho umuntu yabereye umunyabyaha yitegereza mu ivuko yashaka gukiza nayikiza uhereye mu ivuko ariko ubwo turi kugendana ni inde niyeri sa niyeri sa baje bakabwira ngo amazi ari gusharira niyeri sa aha uva uko yababwiye yarababwiye “ ati amazi ari kurura ari gusharira batari gusharira ni mu nyereke ku isoko ni mu nyereke ndashaka kuvura amazi ariko ngavura amazi uhereye mwi kubera ko nyavuye mbereye hagati ku isoko niho haturuka kurura n'ubundi yajya agera kuri imwe akirura ikibazo kigomba gukemuka gikemukiye mu isoko kigakemukira ubereye ahantu ikibazo cyatangiriye ivuko rya mbere wamara kumenya ko ari ribi imana ikazana irindi rya kabiri abantu bose babaye ku kigero kingana nimwove ikintu gikomeye hano imbere y'imana ku kigendanye n’umunyabyaha tuba tubaye abanyabyaha ku kigero kigize gute ku buryo harya ni mu ma ni mu ma ku buryo mama ashance ntabwo yaza kunyira atawengwa ngo wowe mugisha we ngo ngewe rwose ngo hari ibintu nkurusha oya yaba njye ntabyo nkurusha yaba nawe ntabyo nkurusha abantu bose ni abanyabyaha ku kigero kigize gute kabone kubera ko n'aho bakomoka hose ni hamwe ni muri adamu wakoze icyaha abakomoka kuri adamu twese tuba tuwaye abanyabyaha imbere y'iki somera baroma wihuse cyane turakonkririza kuri ririya jambo somera baroma igice cya gatanu umurongo wa wa cumi n'umunani umurongo wa cumi n'umunani Abaroma bica bitanu umurongo wa cumi n'umunani yego nuko rero ubwo igicumuro cy'umuntu umwe umuyobozi wanjye mushumba wanjye ubu se urajya wihangana n'iyo waba wicaye ujye usoma wicaye tugendane tugendane rwose haravuze ngo nuko rero

ubwo bivuze igicumuro cy'uwo muntu umwe hejuru kuri cumi na kabiri bavuga ko ari Adamu Adamu wakoze icyaha abantu bose tugahinduka abanyabyaha icyo gicumuro adamu kigatuma abantu bose bacirwaho iteka ubwo icyo nkana kivaho ntabwo umuntu aba umunyabyaha akuze nta n'ubwo agirwa umunyabyaha nibyo yakoze ahubwo ni umunyabyaha kubera ko akomoka ku munyabyaha ahubwo ibindi ni imbuto zigaragaza uko yavutse aha dukomeze ni nako icyo gukiranuka cyakozwe n'umuntu umwe cyahesheje abantu bose gutsindishirizwa bagahabwa urugingo amenyo dushaka wicarira twari tutaragera ku muntu wa kabiri turi kuvuga kuri umwe waje kudukiza n'uwo twahereye havuga ngo kuko abantu bose bakwiriye gusobanukirwa agakiza ariko bakamenya ko bakwiriye gukizwa icyo badashoboye kugira gute ute icyo twashakaga kugaragaza rero ni icyo umuntu yagerageje kwikiza bikamunanira ni icyaha kubera ko umuntu ni umunyabyaka vukiri wakwikiza gutukana ukabishobora wakwikiza umujinya bigakunda akara mu gitondo n'imugoroba wenda ukavuga ati sinzongera ariko nyirizi ni kibitera ni, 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 ni kamere isoko yaho ikibazo cyabereye ni kamere yusomye imirimo ya kamere harabigaragaza hakavuga ngo dore imirimo ya kamere iragaraga iragaragara iyo bari kuyivuga baravuga gusambana bakavuga kwiba bakavuga kwica kwirema ibice umujinya kuroga kugomanwa bagiye bayitondobora bakajya babaza buri muntu wese wicaye hano mu materaniro uzajya wisanga ujye uzamura akaboko aho uzajya wiyumva jya uzamure akaboko ushobora kutiyumva mu gusambana ariko bagera mu gutongana ugasanga ujya utonganya n'abana kandi ntuzi kwitwaza ngo nukore abana bawe nta tegeko rikwemerera kuko iyo kujya ubatonganya ubwo turebye imirimo ya kamere twasanga abantu bose bakusanirijwe hamwe ku bigendanye no kunganya ubunyabyaha imbere y'iki ariko imbere y'abantu byatandukana abantu bajya banyura bakavuga ati buhana rero buhana ati jya uhahira umuceri kwa murokore buhana atapima neza kwa muroko urapima neza kabisa ni umuceri apima neza nyine ariko imana yo yimurebye izi ko muroko uwo ahubwo akwiye kwitwa muroko rwe kubera ko aho yanduriye ubunyabyaha harangana naho mama shanse nawe yanduriye ubunyabyaha icyo nakivaho abantu bose bandurijwe hamwe imana yisabitegereza irabyandikisha muri iyo igice cyaho cya mbere umurongo wa gatandatu haravuga ngo imana yise yitegereza umuntu ngo uhereye mu bworo bw'ikirenge ukazamuka ukageza mu gitwariro ngo imana ibona ntahazi mu muntu afite ntahazi mu muntu agize gute ntahazi mu muntu agize gute reka tugenda ngo imana yararebye mu bworo bw'ikirenge abantu batazi mu bworo bw'ikirenge ntaha munsi y'ikirenge ngo yitegereje imana irareba ikitegereza ikareba we iragenda irazamuka nkigera hano mu gitwariro yitegereje umuntu nkibona ntahazi masigaranye umva ngo iki imana yise ibona nkibona ngo ni ibisebe binuka bitigeze gukandwa ngo haba no kubobezwa iki utuvuta niko imana yise ibona umuntu imana yita gereje umuntu uravuga ngo aranduye ni mubi nta kimwe nashima ni mubi byiteka kubera ko ise akomokaho yabaye umunyabyaha nawe akomoka muri we ari umunyabyaha w'ibyaha byose muri ka mbere niyo mpamvu mwumvishije yesu aza avuga ku by'amategeko yaravuze ngo mwumvishije bavuga ngo ntugasambane ariko agenda ababwira ko n'urebye umugore akamwifuza nawe aba yamaze gusa ibyo reka tubirengeho ntiwemezanya nawe ko utabishyira mu bikorwa ariko nkemezanya nawe ko ushobora kubyifuza imana yo yitegereza ireba mu mutima yesu yaravuze ngo ntabwo njye nabwirwa iby'abantu kuko njye ngewe nzi biba mu mitima ya iyo yitegereje iziko habamo umujinya iziko habamo kugambana izi iziko habamo kwangana kuko nicyo gituma Yesu yavuze ngo mwumvishije bavuga ngo ntukangane ariko ngenda ndababwira ko mwene se wese aba umwica tugende ku ijambo ry'imana nta muntu n'uyu n'umwe watoroka iryo tegeko imana yavuze iyo bavuga amwene ni ukomoka muri adamu awukomoka ni wemerewe kumwanga mwene se wese nawe wari umwica ubwo nitwirata ko tutishe ubwo hari n'ubwo twakwirata ko abantu bose tubakunda kimwe wogera abo ukunda ariko ukagera n'abo udakunda wogera abantu urebe ko avuga ati rwose ndebye nkuriya mubyeyi nibura weyo dusuhuzanyije ariko hari n'undi mujya guhura uramubwira ati yasuhuje imyuka mibi njyamwo bari kuvuga ngo nuwangamwe se wese aba ari umwihiryo nta waritoroka ko rero umuntu wese ahava akagera nicyo gituma yose uyavuze ngo ukwiriye kubanza gutokora igitokorwa kiri mu jisho ryawe aho kubanza gutokora ikiri mu jisho rya mugenzi ibi byari bivuze iki aho kugira ngo uvuge ngo uriye hari icyo umurusha ku bigendanye n'ubunyabyaha jya nawe wibuke kuri ubu munyabyaha nubwo utagisambana ni byiza nubwo utakica ni byiza nubwo waretse inzoga ni byiza nubwo utakigambana ni byiza ariko imana yo yireba izi ko muri wowe icyaha kimwe gusa mu mategeko niko bivuga yakoboka abiri icumi yakoba ibice bibiri umurongo w'icumi haravuga ngo kuko umuntu wese witondeye amategeko ariko agasitara kuri rimwe yose aba yishe imbere y'iki niko umuntu ameze kuba wayitondeye yose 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 ariko ugasitara kuri rimwe ryo kwifuza ikoti rya mwarimu kuko mu mategeko mu itegeko rivuga ngo n'ukifuzi nkaya mugenzi ubwo kutifuza inka bivuze ko niyi ya mama pasita ntabwo ugomba kuyifuza ubwo niba wubahirije andi mategeko ariko ukifuza rinete mama pasiteri ubwo imbere y'imana wishe waroze wagambanye wibye watinganye wakoze byose kubera ko imana izi neza ko ibyo byose bikusanyirije mu mutima w'iki uno akwiye kubanza kumenya aho yabereye umunyabya ariko wacukirana n'abantu agakubwira ati reka da njyewe njya mu munyabyaha igihe ngo z'icyaha oya umva uko yasuye avuze yaravuze ngo igiti ni mu cyita kibi n'imbuto nazo mukwiriye kuzita mbi ubwo bivuze ngo umuntu wese ukomoka muri adamu niba ari umunyabyaha n'ibyo akora byose ntabwo byo ni ibyaha ndagira ngo njisobanure mutazambeshere abantu abantu barabeshye umuntu kubera ko imana iyo yitegereza ahabereye icyaha ireba ku isoko iziko muri kamere yawe harimo gufasha imfubyi ariko iziko muri kamere yawe harimo no gutuka abana niko bimeze iziko muri kamere yawe harimo gusenga azi ariko iziko no muri kamere yawe harimo no kudase wa rarimana yireba iyo ntabwo ireba ibyeze ntirebe imbuto ahubwo ishingira nyirizina ku giti ikavuga ngo iki giti kubera ko umuntu ari umunyabyaha kubera ko avuka muri adamu akavukana kamere y'icyaha n'ibyo akoze byose ngenda abyita ibyaha impamvu mbyita ibyaha ni uko umuntu adashoboye gukora ibyiza gusa ijana ku ijana ahubwo ajya kubona akabona yakoze n'ibindi ibingibi pahoro yarabivuze muri baro makarindwi ukomeje guhera ku murongo wa cumi na kane yaravuze ngo ngerageza gukora ibyiza ariko ibi bikantanga uko niko umuntu wese ukomoka muri adama ameze nta muntu n'uyu n'umwe ukunda gutukana nta muntu n'uyu n'umwe ukunda gusinda nta muntu n'uyu ukunda kurusambana buryo ubajije n'umuntu umaze gusambana abisoje ntakubwira ati sinjya mbikunda ntabwo nkunda gutukana singe nkunda kurwana nabanje no kugerageza ngo mbyiyime ariko nyakubona mbona birabaye ubwo bivuze ko umuntu wese ni ukuri mwarimu wanjye umuntu wese ukomoka muri adamu ni umunyantege nke ku kigero kingana nuko aho akwiriye kujya ari mu muriro utagira gute utazi yaba yakoze ibyiza yaba yakoze ibibi kubera ko imana y'ibireba byose ibona ari bibi ariko imbere y'iki y'imana somera yesaya umurongo umwe ndaje nkonkwirize mu kanya yesaya ibice bya mirongo itandatu na bine umurongo waho wa gatanu umuntu wihuta cyane ahadusomera mirongo itandatu na kane umurongo waho wa gatanu icyo umuntu atarashoboye kwikiza ni icyaha n'ubu umuntu aracyagerageza ariko byaranze akwiriye kumenya umukiza wamukishije saa mirongo itandatu na kane umurongo wa gatanu avuga ngo iki murongo wa gatanu adusomere wenyine gusa twihute wahageze dusomere wihuse wahageze haguruka udusomere wahageze soma cyane tuba twihutisha igihe kuri gatanu haravuze ngo kuko twese twahindutse abanduye abanduye kandi ibyo twakiranutse byose bimeze nk'ubushwambagara bufite ibizinga twese turaba nk'ikibabi nk'ikibabi kandi gukiranirwa kwacu kumeza twadutwaye nk'umuyaga saba saba noneho haravuze ngo kuko twese twayindutse abanduye nimwumva ijambo rikomeye rinaryana mu matwi cyane iri jambo riraryana cyane riraryana cyane hakaba haravuze ngo kandi n'ibyo twakiranutse byose bimeze nk'ubushwamba ariko sinamwe niko mwasomye kandi n'ibyo twakiranutse byose bimeze nk'ubushwamba nyumve neza utajya kumbeshyera si uko umuntu adakwiye kugaragaza ingeso nziza ariko imana yo yirebye uko gukiranuka k'umuntu ikubona nk'ubushwambagara kubera ko gukiranuka kwawe harimo no gukiranirwa kwawe waba ubishaka cyangwa utabishaka mu muntu harimo gukiranirwa hakabamo no gukiranuka ubwo imana yareba gukiranuka kwawe no gukiranirwa kwawe byose igahita ibona ni gukiranirwa kubera ko udashoboye gukiranuka ijana n'uwaguha imyaka igihumbi yongera kuyo usigaje ntabyo washobora n'uwaguha imyaka igihumbi akubwira ati mu we kuyo usigaje ongeraho imyaka igihumbi uzakiranuke ijana ku ijana mu ngeso zawe ntabyo washobora iyo bari kuvuga ngo rero kumeze nk'ubushwambagara bufite ibizenga baba bavuze ko gukiranuka k'umuntu kuranduye usibye no kwandura nako kumeze nk'ubushwambagara ariko aho tubivugira ni imbere y’iki yima. niba imana ireba ikabona ngo gukiranirwa k'umuntu umuntu wese yaranduye yandurijwe muri adamu umuntu wese gukiranuka kwiwe kumeze nk'ubushwambagara ariko bufite ibizenga aho ngaho ni imbere y'iki y'imana ngo twese dutwarwa nk'umuyaga muzarebe nk'agashashi umuyaga uba igiti ukakijyana aho kidaranga iragurya Muyaga, umuntu niko ameze ni umunyantegenke badandabirana ijambo ry'imana ryaravuze ngo abantu bose bagotomera ibyaha nk'amazi ngo kubera ko babaye ibicamuce ariko ubwo ukwiriye kumenya none ko ari umukiza waje mu isi aza kudukiza twasomye ijambo rivuga ngo rero no kumenyesha abantu be ibyaga ki? uyu muntu rero umeze gutya tumaze kubona mu byanditswe byera ugerageza gukora ibyiza ibibi bikamutanga imbere akeneye gukizwa uyu muntu akeneye kugira guta gukizwa uyu muntu akeneye kugira guta uyu muntu akeneye gukizwa kugira ngo azajye mu bwami bwo mu i ariko kugira ngo akizwe akwiye kubanza kwemera ubushinjacyaha ukujyana mu rukiko bwakugeza mu rukiko ukabanza ukemera icyaha mu rukiko niko nabibonye iyo ukigira gutya ataya oya njyewe nacyagerageza oya ugomba kubanza ukamenya ko igihano kingana n'ubunyabyaha bwawe ni ukujya mu muriro utazima ukajya kubana na shitani niko imana yavuze ngwaho umuriro uzacengera abanyabyaha ngo nk'uko umunyu umunyucengera ibyo kurya ariko umva mu rukiko aba basore bari bari kuramya no guhimbaza ni hano. nenda gusoza mukanya. batatu batatu bose umuntu gukizwa gakizwa kamenya gukizwa icyo ari cyo bikarenga kukimenya ahubwo ukakizera mu mutima oke urugero tugiye gutanga urugero uyu muntu muri kureba hano uyu ngiye kumugereranya n'umuntu oya ndamugereranya n'imana murebe hano mwese ndamugereranya n'imana uyu ndamugereranya na yesu uyu ndamugereranya n'umuntu uyu ndamugereranya n'umuntu uyu turamugereranya nka yesu uyu turamugereranya nk'iki imana yaremye umuntu twavuze ko uyu tumugereranya n'ande uyu tukamugereranya n'iki uyu nguyu ni yesu iyi akaba imana tuwitware gutyo yesu ijambo ry'imana riravuga ngo kuko imana yakunze abari mu isi ijambo ry'imana bawe kuko imana yakunze abari mu isi imana yakunze abari mu isi ubwo aha ni abari mu isi ubwo turi kugendana ubwo aha ni abari kuko imana yakunze abari mu isi yari ifite umwana wayo w’ikinege witwa yesu si ubwo muri bo muri yabonye uyu muntu aba bantu bari mu isi bose bandurijwe hamwe baba banyabya uhereye ku kuvuka kwabo batandukanywa n'imana bakwiye kujya mu muriro utazima kubera ko ari abanyantege nke kubera ko bakora ibyiza bakabivanga n'ibibi ariko si uko babishaka bajya kwisanga bagasanga byabaye kubera ko ari aba kamere kandi muri kamere yabo hakaba mu ibyaha byose ifite umwana wayo witwa yesu wambaye icyubahiro wambaye gukomera uramywa n'abamarayika uramywa n’ibizima bahora bavuga ngo urera bakunamuka bakavuga ngo urera bamanuka bakabona irera bazamuka bakavuga ngo imana igize gute uyu ni Yesu wibereye mu ijosi kugira ngo imana ize gukiza uyu muntu rero niba ujya ijambo twasomye twavuze ngo no kumenyesha abantu be ibyo agakiza ko ari uku babarirwa ibyaha bya ntibutsa akandi kantu ntizi igitenge cyangwa ishakoshi ntizi yangane umure amafaranga arimo ntabwo nyajyana ntabwo nzani habuze n'undi wa ntiza ko iminota yagiye nziza ku gikapu cyangwa ntakandi akajyana ihangane pasita nziza nawe yesu wemeye gupfa umeze nk'intabwa urwo twari dukwiye ni wowe rwahamye twavuze ko yari umuntu wikoreye ibyaha twifata twifate byose wabuze igitenge ngo unize ni urugero rwiza dushaka gutanga kuzuye ibyaha ni ahantu wa na ho ngaho cyo kubona uba murareba ni urugero uyu twamugereranyije n'abari ubwo ni wowe ni n'injyeweni abantu bose bari na ho kureba bafite uhereye mu bworo bw'ikirenge ukazamuka imana yibarebye sorihangane yibarebye bose ibona ari abanya baririmba ari abanya bagasenga ari abanya bakajya akanyarira ari abanya kubera ko nubwo ibyo babikora ariko bakwiriye kumenya nyirizina hantu ikibazo cyabereye ni mu isoko nguyu yose ureba muri kureba hano kandi uyu muntu ibyo yakora ibyo ari byo byose ntabwo yakwikiza imana igomba gukiza umuntu yaremye kubera ko yamuremye imukunda kubera ko yamuremya igira gute ariko ntabwo igomba kumukiza inyuze mu wundi muntu kubera ko abantu bose bandurijwe hamwe baranangana imbere y'iki ku kigendanye n'ubunya igomba kumukiza ikoresheje yesu turahagendana igomba kumukiza ikoresheje nde ikoresheje nde kugira ngo imukize rero nayo igomba kuza mu isi yesu agomba kuza mu isi akaza mu isi akagaragara mu buryo bw'abantu mwumve urukundo ruhebuje byose rwatumye imana itanga umwana amanuka ava mu ijuru asiga ubwiza asiga icyubahiro asiga gukomera asiga ubumana araza yemera kuvukira muri bikirama avukiye mu mubo yarembye ntiwumve urukundo rw'imana ntituvuge urukundo rw'imana ni ukuba imana yemera kuva mu ijuru ikaza ikavukira bo yiremeye ikavuka ikaza mu isi avukira muri bikira mariya araza umwuka wera aza kuri mariya aramubwira ati dore ugiye gusama inda kandi iyo nda ntabwo ari uko uzaba wabonanye n'umugabo ahubwo umwuka wera azakuzaho usama inda kandi imbaraga zisumba byose zizagukingi iza nabo ngo biramucanga niwuse ndenze aho niko byagenze yesu yaraje azira muri bikira mariya hatabonetse umugabo Yesu ubwe yemera kuza avukira mubo yarembye amaze kuvuka aza mu isi ariko adafite kamere y'abantu ubwo muri bo murabyumva yaje mu isi adafite kamere ya kubera ko kamere y'abantu niyo ituma batumvira amategeko y'imana kandi ntibateze bazanayumvira niko ijambo ry'imana ryavuze araza aza mu isi yambara umubiri avukira kwa yosefu no kwa mariya akajya agenda muri karitsiye bamureba bene se bavukana bakajya bamusuzugura kandi aribo yaremye abo yaremye baramusuzugura bamupfura ubwanwa kumugaragara izuba aribo abo yaremye umva imana aza mu isi arageragezwa mu buryo bwose nkatwe ariko ntiyakore icyaha n'ikina cima agenda mu isi inzarira murya arasonza ntiyifuza ntiyagambana ntiyagira gute aracekingwa amara imyaka mirongo itatu n'itatu ku isi nta cyaha na kimwe kimugaraga kimugaragaraho byagenze gutyo nubwo bigenze bityo imana igomba gufata ibi bibi byaha ngo niwuje ngo igihe cyaneze ikabifata byose n'ingano yabyo murebe hano irabijyanye irabijyanye kuri Yesu ishyira kuri yose kuri yose uyu muntu yesu aba ahindutse umunya tubisubiremo twese ngiye gusoza yesu ahindutse umunya wa muntu ahindutse umukira ariko se turi kugendanara uretse tugendana ibyaha by'umuntu byose n'ingano yabyo bivuye ku muntu bigiye kurinde uyu muntu kubera ko imana yari yavuze ko ibihembo by’ibyaha ari ubupfu yagombaga gupfa agahanwa igihano kingana n'uko imana yabivuze uyu muntu ahindutse umwera uyu nguyu uko ukwera ageze n'ukwiwe cyangwa n'ukwandi uwite ku munsi yambonye amaraso guciranuka yesu kwiwe kose ni ingano yako iraje ibarwa ku mwana w'umuntu nk'uko umwana w'umuntu ibyaha bye na byabazwe kuri yesu ubwo gukiranuka kugomba kumujyana mu ijoro nk'uko n'ibyaha bya wa muntu bijyanye yesu mu gihano imana yari yavuze ko hatabaho kubabarira ibyaha amaraso atamenetse ivuga ko igomba kubabarira umunyabyaha ari uko amaraso agize gute ari uko amaraso agize gute ari uko amaraso agize gute amenetse imana niko yari yavuze amaraso ya kirisito rero yagombaga kumeneka kugira ngo habe cyangwa ari kiguzi cyo kwishyura ideni ry'ubunyabyaha umuntu yagize gute yavukanye ayo maraso ya kirisito yesu arameneka ameneka ku mugaragari izuba rigize gute ameneka ku mugaragari izuba rigize gute ni uko ijambo ryavuze ryavuze ngo kandi nawe kandi ni ukumenya neza ibyo uko ari ukubabarirwa ibyaha ubwo kubabarirwa byaturutse byaturutse mu kumeneka kw'amaraso yande ntibajye kwiyicarira baza n'umukeka rwose dusengera abanyabyaha ntibajya kuvuga gukizwa n'ijambo rimwe nuko yesu urakoze yesu ijambo rimwe ukwiye kumeneka isogonda akanya gato ukwiye kumenya ko agakiza imana yaduhaye kavuga kwizera imbabazi twagira ifu iyo umuntu avuze ngo arakijijwe ukwiye kumenya ko ibyaha byawe n'ingano yabyo byose uko bingana wabibabariwe ariko binyuze mu kumeneka kw’amaraso yande yae ayo maraso ya Yesu yamenetse, yamenetse kugira ngo agukureho urubanza rw'iki wibya ayo yamenetse rimwe kandi ibyo biba birabaye abahera icumi umurongo w'icumi haravuga ngo kandi uko gushaka kwimana ni ko twatumye twezwa tubiheshejwe n'uko umubiri wa yesu watambwe rimwe gusa ngo bibe bihagije iteka ryose kugira rero ngo uzajye mu ijuru ni uko ukwiye kwizera neza ko igihano wari ukwiriye guhanwa cyahanwe kirisito yesu amaraso ya kirisito yamenetse niyo yatumye ibyaha byawe ubibabarirwa izi mbabazi wahawe, nta penitensi zigiramo uruhari izi mbabazi wahawe nta muntu n'uyu n'umwe zikomokaho zikomoka mu kwizera ko igihe amaraso ya kirisito Yesu yamenekaga ariyo yatumye ubabarirwa ibyaha byawe iyi nkuru mbabwira yabaye kera ntabwo ndi kukubwira ngo ngwino uvuge ibyaha byawe hano imbere wowe hasi cyo ndi kukubwira ndi kukubwira ngo ahubwo izere ko ibyo byaha byawe ibyo uvuga n'ibyo utavuga hari umucunguzi witwa yesu wagukunze kera wagiye kumusaraba amena amaraso muri ayo maraso imana ibu urubanza rw'ibya mwarababariwe mu maraso ya kirisito yesu Imana niho imbaswe ya nyishuri ye ya ya mbabari yibya ni wowe ku ishuri w'ibyaha awishuje ikiguzi cy'amaraso rwose ruhuka aba amahoro mu mutima wawe wizere neza udashidikanya ko nta rubanza rw'ibyaha imana ikikubaraho kubera ko urwo yagombaga kukubaraho nirwo yabaze ku mwana wayo ntabwo imana ari umwesikoro ngo yishyuze umwenda w'icyaha kabiri ntabwo yaba yarishyuje yesu nk'umucunguzi wawe ibyaha akabizira agapu nkurungana n'urwo yapfuye arirwo wagombaga gupfa ngo nirangiza izi kubaza ibyo yabajije yesu ahubwo wiki uzabazwa uzabazwa ko wanze kwizera ko ibyo Yesu yakoze ku musaraba ari wowe yabikoreraga ukwiye kubyizera nguhaguruke dushimire imana ukwiriye kubyizera udashidikanya umenye neza ko agakiza atari uko ari ingeso nziza umuntu ajya agaragaza ahubwo agakiza ni ukwizera neza udashidikanya ko mu maraso ya kirisito y'esu imana yakubabariye ibyaha byawe muhaguruke mwese uko mungana dusengana imana muhaguruke dushimira imana kubwira ijambo Nkuru nziza nakubwiraga niyo kukubwira ko niyo nakuzaniye ntabwo agakiza ari ukubarurirwa mu idini niri na rimwe runaka ntabwo agakiza ari ukubatizwa mu mazi menshi nkuko benshi babizi ahubwo agakiza ukwiye kwizera mu mutima wawe udashidikanya ko Imana burya yakubabariye ibyaha byawe byose ubwo amaraso ya kirisito y'esu yamenekaga ku musaraba ukabyize ukabubonye urugingo ukabyize ukabubonye ijuru ku buntu ubikesha igikorwa y'esu yakoze kuko yaje mu isi ibyo wari kuzira akaba aribyo yaje izi wabonye umuntu neza byuzuye ko ari umunyantege nke ubona ko umuntu gukiranuka kwe no gukiranirwa kwe byose ari bibi imbere y'amaso yawe ubona nta kintu na kimwe umuntu yakora ngo kimuheje kubona ubu buhoraho ngo kimuheje kwinjira mu bwami bwawe bituma uzana yesu umwana wawe ukunda w’ikinege wemera kumutanga aza mu isi adafite kamere y'abantu umubaraho ibyaha byacu byose urangije kuba imubaraho wari wavuze ko ibihembo by'ibyaha ari urupfu hari habonetse umucunguzi wo gucungura abantu hari habonetse yesu we wakoreye gukiranuka akiri mu isi mu myaka mirongo itatu n'itatu agakiranuka ku gatotoku kanini akera ku gatotoku kanini ibyo ntabwo ari we wabyikoreraga ngo bimubarweho kugira ngo bizamujyane mu hejuru kuko n'ubundi yari asanzwe arimo ahubwo yabikoreraga ababyeyi abagabo abasore abakobwa yabikoreraga umuntu wese ukomoka muri adamu kugira ngo bimubarweho namara kubyizera bimujyane mu bwami bwo mu ijoro ntabwo warekeye aho gusa wari wavuze yuko amaraso atamenetse hatabaho kubabarirwa ibyaha amaraso ya kirisito y'esu umaze kumubara w'ibyaha byacu byose washimye ko amaraso yameneka ayo maraso rero yaramenetse kandi muri ayo maraso akimara kumeneka yamenetse kugira ngo ababyizera badashidikanya ko bababariwe ibyaha byabo bamenye neza ko mwami mwami ibyo wagombaga kubabara wabibaze kuri yesu urupfu bagombaga gupfa rw'ibi byaha rukabajyana mu muriro utazima ari rwo yesu yazize warapfuye ari kuranazuka uzuka uzukanye abantu uzamuka uzamuka abo waronse uba mu bise by'amaraso aba bantu umwami ubaye kwizera ijambo ryawe ubaye kumenya ko bakijijwe bagakira akaga bagakira amakuba bagakira umwanzi witwa icyaha bagakira umwanzi witwa icyaha bagakira umwanzi witwa icyaha umubakirishije kwitanga itanga amaraso muri ayo maraso mwami niho twababarirwa ibyaha ndagushimiye ku ijambo ryabarira izima kandi ko ritagomba gusiga ubusa ubahe kwizera kuko ari wowe ubitanga bamenye ku rubanza rw'ibyaha wari warubakujeho amaraso wamenekaga ku musaraba babyizere mu mitima tubane mu bwami bwo mu ijuru bagende bafite ijuru mu mitima yabo bafite ibyiringiro by'ubugingo badakesha imirimo y'umuntu ahubwo bakesha kwizera igikorwa yose yakoze ku musaraba urakoze tugukomeye amashyi tugushimira ku bw'ijambo ryawe byose binyuze mu iduka rya kirisite y'isuku amenuye hareruye hareruye murabona ko umwana w'umuntu imana iramukunda cyane cyane ariko cyane cyane pe mwabonye uko sositene bahinduye Yesu yari yikoreye uriya muzigo w'ibyaha awambuye umuntu birabereka ko ari igikorwa gikomeye cyane kitari cyoroshye hanyuma mubonye urugendo uyu mugabo agenze murebye ibirometero agenze ari ugushakisha ko uriya muntu yakwakira agakiza k’Imana aravunitse yiyushya kuya yakoze hepfo yakoze haruguru bivuze ngo umwana w'umuntu arahenze cyane kubera ko mu mubiri wa kamere nyine abantu bisanga mu byaha ariko kandi ntidukwiye gukora ibyaha ngo n'ubuntu busage